Mbona umumotari ahise nurira moto ampanuraho ku Gisenyi nta mikino ihaba atangira kumfata ku ngufu ku muhanda ni ukuvuga ngo nabyaye aribwo nujuje 20 umwana wanjye w'imfura namubyaye nujuje 20 aba nteye inda ndavuga se kuko nabonaga ngaragariza kwa nkunda kuva ntwite bura wenda tuzabana rero nitutana abana zamfasha namubwira ati ndatwite arandeba aramwaraseka numubaza se kusetse ngaruka subwe mu bagabo bose baramwararanye ngo urarebye usanga ni njye utera inda mbese ubuzima budafite noneho budafite ishusho hahandi kuri iyo nagiye kubyara ngurishije ya myenda nambaraga nkora uwo mwuga nagurishije iyo myenda kugira ngo umwenda umwana azambara nabyaye byari bigoye byari bikomeye umwenda sawo naguze nagura gutuhe twa tundi twa kadumane bafungira mu maguru nta kabuturirimo nta pantara nta gisarubeti mbese urumva ubwo buzima bwari bugoye handi nararaga no hanze nabuze aho ndara uzi kubona umwana kubaza ati mama turacana mutari bucane kandi papa we hari afite amafaranga yicaye mu kabari ari bunywera 300,000 ijoro rimwe wabuze n'umuntu waguha 5,000 kamugira ati papa ati ndagukunda ndagukumbuye ati kuko wazambabariye tukabonana ati nkakureba ariko se wowe nta nubwo ushaka kundeba icyo ni igikomere cya mbere kumva umwana wagize imyaka 10 atazize hahandi ajya nanyaka telefone nimero ze ndazifite wa muntu ajya nyaka telefone akamubwira ati njye ntabwo nigeze muhisha ko ari se namubwira ati dore izi nimero ni za papa wawe nashyiramo no kuri WhatsApp akaba n'igihe nsanze kuri profile yashyizeho ifoto ye ni ifoto azi ko ntahagaze umuntu ibyo rero ni ibikomere amwereka ati dore nguyu isura ya papa wawe kose umwana umusobanura ngo iki umwana ibihe byiza rero bakunze ubutumwa bwiza butambuka ku Irere TV tubaha ikaze aho muherereye hose mu byo muri gucamo byose mugire ibihe byiza utameze neza komeze wihangane siko bihora uyu munsi rero twongeye kugira umugisha wo kubana n'uyu mubyeyi muri kubona imbere yanyu reka tumuhe ikaze nawe arwibwira mubyeyi tubaha ikaze ku Irere murakoze nako mbona witonze cyane nisanze kandi nuko ikirere kitameze neza hakonje byagendaga ariko yego biragenda yego bakwita nde amazina na Antoinette sindi kubwabo ndi umumama w'abana 5 yese abaho umugisha nziko waba kubona arebeye inyuma atabigukekera ndashaje ndi mukuru yego aha tugiye kwigana na Antoinette n'umumama arakijijwe usengeraho ubusanzwe ndi umu metodiste libre yego ku gisozi niho nsengera agakiza ukarambye yego imyaka ingahe maze imyaka natangiye gukizwa 2009 2009 kamazemo igihe imyaka 10 natangiye gukizwa 2009 nakizwa bikananira nyine bikongera bikananira bitewe naho narindi nkongera nkakizwa bikongera bikananira ndongera bwa gatatu ndakizwa birananira ku nshuro ya 4 usubiraho wari uri ni hehe rero babwira abantu no kuri rero ni hehe ku nshuro ya 4 mbyutse ubwo nabyukanye izindi mbaraga numva ntibisanzwe nk'uko byari bimeze ubu nubundi dita dukomerezaho Antoinette yari muntu ki aho wahora gusubira wakira agakiza ugasubira iyo byanga hari he navuye nyine iyo ngiyo mu cyari wacu mu cyaro ntangire nyine nzi Kigali ako bitewe n'ubuzima bw'imiryango kuba wenda itameze neza gatangira nyine mugatangira ubuzima bwo gushakisha mukiri batoya nza kugira umukobwa twari duturanye wiwacu twaraniganye primaire mu wa 4 ngwino akaba yaraje I Kigali akora akazi ko mu rugo ariko atangira kwiga umwuga w'uburayi akajya asambana nyine na bashebuja
mbese nyine ubumvikanye none watangira kubinda ya arikodeshereza akazi ko mu rugara kareka kajya nyine ajya kubyina Kadirake Sky Hotel mbese ubumvikanye akaba ari we bararana bitewe n'amafaranga bumvikanye noneho aza kuzaza nyine mu cyari wacu asanga nyine namaze gukura nabaye agakumi kubera ukuntu nari nsigaye nambara neza kubera akarere nyine ka nirukankaga nka uwa mbere bakamfasha wari umustari muri icyo gihe ageze mu cyari ambonye aravuga ati ye iyi nzobe ni gute uyicaje hano mu cyaro ariko kubwira uwo mukobwa iyi nzobe yawe ntabwo ari iyo kwicara hano mu cyaro ndamubaza se kubera iki ngo ya ngo iyo nzobe yawe niyo kuzana mu mujyi nguza amafaranga aba mu mujyi akubwa urumva ntabwo nari nzi inzira amafaranga anyuramo kugira ngo uyabone nzi ko wenda afite nk'akazi runaka ntabwo nari nzi ibyo urumva rero kubwira umwana ukibyiruka amafaranga imyaka 18 n'9 aba yagiye ndamubwira ati nanjye nzaza nyakorera ayo mafaranga ndangira akazi ndamubwira ati nta kibazo ndamubwira na ahubwo nahise numva ngize kuraje ndamubwira ahubwo tujyane nuko winjiye ufite tike ndamubwira ati nta tike mfite ngo ngaho rero yihige ngo ubundi ansigira nimero uzampamagare utege imodoka ikugeze Nyabugogo numara kugera Nyabugogo uzatega indi ni 2007 icyo gihe uzatega indi kugeze kwa Rubangura ni mbere nyine 2007 taxi zikigera kwa Rubangura bwa taxi toy yego bwa abastari bwabaga bwanditseho amagambo menshi harimo n'umuziki wa danje ngeze Nyabugogo ndateze ndazamutse no kwa Rubangura mpageze nagenaga nyine muhamagara kuri tuvugane zari zikiri ku muhanda nashyiramo ijana nkahamagara mugira ngeze kwa Rubangura ninjira mu modoka ngubwire ko mvayira kugeze ku murenge wa Gitega okay nagiye mbaza ko mvaye nituruhagera ku murenge wa Gitega tuhageze ati vamo nawo masanga tuvugane nivamo ndamuhamagara nshyiramo ijana nabwo ndamubwira ati ndi ku murenge wa Gitega ngo hagarare nze ngufate araza aramfata nsanga nyine mu rugo iwe masanga abasore nka bangahe bari kunywa urumogi bari kunywa amasigara nsanga n'abandi bakobwa babanaga batatu nawe wa kane bose bari kunywa itabi umunsi wa mbere kigera Kigali nigera Kigali nanone ariko akantu ko kubona abakobwa banywa itabi urumogi ngo nibyange kuko bazate wari usanzwe ubibona urumogi n'isigara akantu nyine ko kubona abakobwa barinywa numva nanone n'akantu karenze ariko nyine ndatuza uko numvaga ko ikinzanye njyewe ari akazi nje gukora kandi nzabona amafaranga ndavuga reka ntuzi ntabwo yari yakurangiye akazi ko ariko se ntabwo yari yakambwiye numva nk'umuntu muturanye mwaniganye ntabwo numvaga ko nyine ari ibintu bigoye numvaga ko ari ibintu bizaba byoroshye nyine ari akazi nzajya njya gukora bakampemba noneho abo basore harimo n'abo tujya duhura hari uwo tujya duhura ngambwira tumeze ute nimeze neza baratangira bavuga ati aka kana siko mbona gasa neza urumva nyine mu myaka nyiri mutoya 19 icyo gihe niyo nari mfite urumva nyine nari nasaga neza aka kana karasa neza undi ati aka kana n'ak'iwacu ubwo nari nari napfunyitse utwenda twa twenda twose twiza amaze kugura ya kera rero nadupfunyitse naho nkandi nzajya nkwambarira mu mujyi urumva atoranyamo kabisa imyiza arayitegura neza arayimanika kuri porte manto irarambuka aravuga ati hari ahantu turi bujyane nimugoroba banyine bavuga ko agiye kunembereza umujyi kuko urumva umuntu kame muwanyu urumva numvaga ko nyine antembereje we nagiye kungura na fanta nibyo numvaga yego ariko iryo joro nago twagiye yese agira gahunda umuntu yaramuhamagaye ahita agenda ararara bivuze nyine ngo ni umugabo wari umuhamagaye bari bafitanye gahunda urumva nyine bari basanzwe bararana aramuhamagara ati ngwino n'ubundi asubirayo bajya kurarana ubwo ya komande yanjye y'uwo munsi birapfuye araza mbona azanye amafaranga araduhahira inyama umva arahaha ifiriti turya neza hagati Kigali babayeho neza hagati Kigali babayeho neza barya neza mbona Kigali ni heza umva mbonye ifiriti mu cyaro ntarayibonaga
turi inyama mu cyaro twaraziryaga kuri Noheli harya wari warangije kwiga n'ubundi oya ntabwo ngiye narangije kwiga urumva ubwo buzima twakuriyemo ntabwo bwari gutuma niga noneho urumva Kigali umaze kuba wayimaramo igihe n'iminsi ni gute waje kumva utangiye gucanganyikirwa no gukeka uvuga uti ibi bintu najemo ndabona atari shyashya reka da si ukuvuga ngo ntabwo byatinze ni ukuvuga ngo umunsi wakurikiyeho yahise anjyana ndagenda kumva njyanye Sky Hotel anjyana mu kimasuro ndeba ukuntu babyina mbona ni byiza nyine bamwe bimva amasura bambaye ubusa nduzi ko ari ubusa icyo gihe byarakorwaga yego nyine ariko ntabwo bamasura bambaye ubusa bambaye utuntu tugera hano ariko ni nk'aho ari ubusa ariko nyine nawe n'ukuntu bazi kubyina nkabona ni byiza nkaba nzi ko yantembereje nyine yagiye kunyereka nyine ibyiza bibera i Kigali noneho ikimasura kirangiye twinjiramo hasi muri cave anyishyurira igihumbi nawe yishyurira igihumbi ubwo twari tugiye muri boate nahamenye nyuma nyine nubwo bwa mbere nagendaga ninjira nk'inka ariko mu nyuma nyine naje kumenya ibiberamo ko ari muri boate tujyamo turabyina njye ariko sinari mbizi bagura inzoga baranywa bangurira ntabwo ngenda nko fanta inzoga nari ntarazimenyera neza ntazizi neza bangurira hamburgers urumva sinari nyizi nayo nayimenyeye ndarya ariko Kigali hari ibintu byiza pe oke barambwira ati se kutabyina ntabwo nabyo nzi tuwe aho tugiye ugenda uzashiduka wabimenye ariko muri iryo joro wa mugabo bararanye akaba yazanye na murumuna we muri boate bapanga yuko n'ubundi murumuna we ari buntahana kandarana akumva ntabwo babipangaga ngo babimbwire bajyaga ku ruhande bakabivugana yuko murumuna we ari bundarane ubu nyine bararanye n'ubundi nawe bakongera bakararana noneho arambwira ati bano bantu turi kumwe n'inshuti zanjye kandi bafite imodoka bagiye kuduha lifuti banyura mu rugo iwacu bo bataha mu Biryogo hari i Nyamirambo bagiye kuduha lifuti batugeze mu rugo bo bakomeze ndamubwira nta kibazo kuko nabonaga nyine aho yanjyanye narebye nkabona ko babyina abakobwa bazi kubyina abahungu pe mbona ni byiza ubwo narinzi ko nyine yagiye kunyereka ngo ndebe umujyi twinjiye mu modoka turagiye ariko tugeze hahandi abambona turaharenze mwese ko tuharenze arambwira ati aba ni inshuti zanjye ndabaherekeje reka tubageze imbere n'ubundi turahindukira duhita dutaha mva ngewe ntabwo iby'i Kigali nari mbizi n'ubunyanga n'ibiki byose bwabagaho ntabwo nabaga mbuzi kuko nari nkiva mu cyaro mushiduka mugeze turagenda twagiye ku marogi i Nyamirambo ngeze ubwo iby'amarogi nari nanabisobanukiwe neza ariko mbona twinjiye mu muryango urimo abantu nyine bishyuza barabishyura amafaranga baravuga ati reka tujye kubereka ibyumba ariko ubwo nyine nkatekereza ko ariho abo bantu bagiye kugira gute abo twaherekeje bariho bagiye kurara bakingura umuryango wa mbere wa wundi uri bundarane ahita avuga ngo nawe ushimye bakingura uwa kabiri wa wundi uri burarane na wa mushuti wanjye wampamagaye nawe aravuga ati nanjye ndahashimye ubwo niko bafite imfunguzo barakinzi baravuga ati dusubiremo hara tujye kureba ko naho hameze neza tutahashima hatameze neza dusubiramo mu kugira ngo basohoke rero barasohotse abamuhungu barakinga undi uri bundarane ugatangira kunshyiraho itegeko ngo jya gukaraba uze turyame ntabwo njye gukaraba njyewe navuye mu rugo nkarabye ntabwo naje kurarana nawe oke nuko byatangiye rero arambwira ati umva banambona ahubwo tinanagukubita nkakwica kunumva ntera ubwoba bwinshi cyane birangira turaranye ijoro rya mbere yambwiraga ati nagutera n'icyuma bundi ngewe yaragifite se nise ubwo ndabizi ko numvaga ko kumwe tuba turi mu cyaro najyaga numva ko i Kigali ngo hateyemo n'ubwoba nakubitaho agatima nkabona ni heza arumva ariko bakavuga ngo nabwo hari si heza muri make umuntu aba agomba kugiramo ubwoba nakubita hagati bavuga ati wabona nanyishe ndatuza ariko yanteye ubwoba kabisa birangira turaranye ku mbaraga
tumaze kurarana arambaza ati se amafaranga nishyuye bayaguhaye se wishyuraga iki amafaranga nakwishyuye ese wanyishyuraga twari twabivuganye ngo nyine ngo nakwishyuye se wayahaye nde ngo uriya mugenzi wawe muri kumwe ndamubwira agiye ntabyo nzi ko twazanye ambwira ko tubaherekeje muri inshuti ze twazanye ngewe nzi ko tuje kurarana nge nawe oke ndataha mfite umujinya umva we yarazindutse n'ubundi kuko bari bararanye arongera arataha namusanze mu rugo mfite umujinya mvuga ati turashwana turatongana turanarwana hari ariko ngiye gutaha uwo muhungu yampaye bitatu yarambwiye ati kira nkwihere bitatu nari nzi ko amafaranga nakwishyuye bayaguhaye ama bitatu ibyo natezemo nuko waje kuraruka ndabyita kuraruka kuko wowe tugitangira watubwiye yuko ubu ngubu wakijijwe ariko nyuma yo kwakira agakiza wagiye ubivamo ugwa ugasubira muri ibyo nibyo ngibyo waje kurundukiramo none wisanga muri iyo ngeso ako kanya ntashye umubwira nti turaserera nasanze yabibwiye ba bashuti b'abakobwa babana baramfatanira rero sasa barambwira ati wakora uburaya hano i Kigali ukabaho neza urumva umwe yari umugoyi yavugaga ikigoyi arambwira ati iwacu narahubatse kubera uburaya narahavuguruye amazu nayagize neza tubugeze iwacu ntiwahamenya n'ibuzungu tiwahuriramo n'umugabo akagukiza akaguha amazu n'amamodoka rero ibyo kubibwira umuntu w'umuturage uvuye mu cyaro wikeneye sibyo utazi ubuzima bw'i Kigali baramfatanira banyumvisha ko ari byiza ko babayeho neza urabyumva ubwo wa mujinya nari mfite urumva bamfataniye umuturage sindamenyera umujyi nawe ibaze nyine abantu bagufataniye ari abantu bo mu mujyi w'uruwo mu cyaro neza mujinya nari nzanyuragwa noneho barambwira ati twakujyana n'ahandi kadirake urumva haba amafaranga haba abagabo b'abazungu wazajya ubona amafaranga bakakwishyura no mu madolari ibaze rero kubibwira umuntu nuko rero natangiye tukajyana noneho bindimo mbyemeye noneho atari ku mbaraga kuko banyumvishije yuko nshobora kubigiriramo umugisha tiba uracyanasa neza uracyari agakobwa gato nuko nagiye rero ndatangira noneho twaba tutanajyanye nkijyana nkajya mu Kimasuro Sky Hotel nkajya muri boate umugabo unteresi wo twumvikanye ibiciro akaba ari we turarana bitangira gutyo birakomeza nkajya kadirake nkajya mbese muri make noneho nkuraho baba ndi nabonaga bambaye ubusa nanjye ntangira kubyambara numva mbese ibintu byose ntigeze nkora muri icyo gihe byose ntangira kubikora mbese ndagenda nkuraho mba indaya ya indi ya danja hari imwe bavuga ngo iteye ubwoba ku buryo nta n'umuntu wamvugaga nanjye ntangira kunkura umujyi ko mbabonye barunywa nanjye nkavuga ati ni mumpenywe ntangira kurwiga banywisigara bavuga ati nanjye mumpenywe ntangira kwiga kunkura umujyi no kunywisigara bigeraho ndabimenyera ndametiriza ku buryo nta naryaga ntarabona urumogi ntabwo naryaga tukiganira mbere yuko tuzapanga gukora ikiganiro wahuze umbwire yuko wagize ihungabana bitewe n'ibyo waciyemo n'ubuzima waciyemo ibi bintu wenda abantu baze kudufasha bakumve neza impamvu umuntu aza agatanga ubuhamya nk'uku nguku ni ukugira ngo aruhuke kuko iyo umuntu avuze muri we araruhuka atuhane wabimazemo igihe kingana gute ntabwo ari imyaka myinshi kuko numva naje 2007 uko nyine ndi kugenda nkora gutyo ndarana n'abagabo batandukanye mbamuhiye n'umugabo ambwira nyine ko yaturarana aranyishyura akambwira ati nyamara naragukunze tuba nk'inshuti urumva ngiye kuko nari ntarakutuza nyine ngo nkore uburaya cyane birenze kuko hari umuntu ukora uburaya noneho bikagera naho byarenze ihaniro hahandi ubona kudakwiriye no kubivamo ngo bikunde noneho tuba nk'inshuti abanteye inda niwe uwo mwana w'imfura navuze imyaka 15 ufite nk'imyaka ingahe nyine ubwo nari nkiri muri 19 yego ni ukuvuga ngo nabyaye aribwo nujuje 20 umwana wanjye w'imfura namubyaye nujuje 20 ngaye nguko noneho abanteye inda ndavuga se kuko nabonaga ngaragariza kwa nkunda kuva ntwite bura wenda tuzabana nitutanabana zamfasha namubwira ati ndatwite
nyine ubwo niho niryo hunkabana wari uri murambaza aho rigenda rituruka kenshi naho noneho ndamubwira ati rero ndatwite arandeba araseka numubaza se kusetse ngaruka subwe mu bagabo bose mwararanye ngo urarebye usanga ni njye utera inda ubwo bivuze ngo guhera uwo munsi sinongeye kumuhamagara ngo anyitabe bivuze ngo guhera uwo munsi natangiye urundi rugendo rukomeye kubaho utwite noneho ntiwanasohoka ngo ujye muri ubwo burayo byo guhiga yo kurya ntabwo uba umeze neza ndatangira na kwa kundi nishyiriraga inzu mba ntangiye kubura ubushobozi nkajya gucumbika kuri mugenzi wanjye amubwira ati ncumbikira yancumbikira rimwe kabiri yahaha akavuga ati ntandayihahira indi nago naguhahira kabiri udahaha watubwiye ko ufite abana batanu bose n'ubundi wababyaye uri muri izo ngeso bivuze ngo batatu ba mbere nababyaye n'ubundi nk'ibirimo kwa kundi nakubwiye ngo narakizwaga nkongera nkagwa bivuze ngo bwa mbere natangiye gukizwa mfite umwana wa mbere 2009 nakubwiye ko naje i Kigali gukora muri ubwo buraya 2007 yego 2008 mu kwezi kwa munani ubwo nabyaye umwana wanjye w'imfura uwo nguwo ndi kukubwira noneho maze kumubyara kubera n'ubuzima narindimo narabaye agakecuru utandeba ngo umenye n'isura kubera kurara hanze ndafite aho ndara najya muri bagenzi banjye bakanyirukana mbese ubuzima budafite noneho budafite ishusho hahandi kuri iyo nagiye kubyara ngurishije ya myenda nambaraga nkora uwo mwuga nagurishije iyo myenda kugira ngo urumwenda umwana azambara nabyaye byari bigoye byari bikomeye umwenda sawo naguze nagura gutuhe twa tundi twa kadumane bafungira mu maguru nta kabuturirimo nta pantara nta gisarubeti mbese urumva ubwo buzima bwari bugoye handi nararaga no hanze nabuze aho ndara noneho ariko natekereza nkavuga ati sinataye iwacu mu cyaro uvuga bajyaga bambona ndi umukobwa mwiza w'inzobe nje narigize nyiragashinzi bo mu mujyi mfite amafaranga baza mbona ntashye narabaye nabi naracupiye nanatwite nkumva ni igisebo hari gikomeye nemera kujya mbwirirwa nkarara no hanze kandi mu cyari wacu ho hari naratwise ntibabimenye aba bana bandi batatu nabo wababyariye mu buraya n'ubundi yes nguye rero abo babiri bandi bobo nguye ku nshuro ya kabiri umwana wa mbere urumva nahise nkizwa 2009 ibi noneho ndakizwa maze gukizwa ariko nkavuga ati ndabona Imana nta kintu ifite kubera iki kubera ko namenyereye nyine kurorana n'abagabo bafite amafaranga bayanyishyura nkijijwe mbona ninjiye mu rugendo n'ubundi bwo kubwirirwa no kuburara kuko nta kazi nari mfite mbona biragoye ndavuga ati Imana yanyirakenye mbwira abarokore nsubirayo nsubiyeyo nanone mba mpuye n'undi nawe nterinda y'umwana wa kabiri mu nyuma nanone ndatekereza navuga kuhakongera nkakizwa nkareba ndongera nanone nsubira mu gakiza nanone hashize iminsi nkubitanye na bwa buzima urumva nari ntarakomera nari ntaramenya ko gukizwa ari ugushikama nsubiyeyo bwa gatatu nanone babanteye inda y'umwana w'umukobwa ngo nakubwiye ufite imyaka 10 abana babiri ba mbere ni abahungu uwa gatatu ni umukobwa noneho rero kuri uwa gatatu nibwo nakuyeho pe nk'urumogi rufatika ngo inzoga zifatika noneho urumva namenye no kubyina kubera kugenda mbyina mu mabuwate noneho njya no kumasura mbu mu manso zinajye nk'abandi hahandi natangiriye mbabona babyina bambaye ubusa nanjye ni umwuga wo kumansura nkajya masura mu kabari bakanyishyura amafaranga nambaye nka kwa kundi baba ndi najyaga mbona bambaye yes ni muri ubwo buzima bwose bwo kubaho gutyo iyo ubyibutse ni iki kijya kikubabaza ukavuga uti aha hantu ni ukuri ndabishimira Imana ni ibihe bikomere wagiriye muri uramwuga ibikomere bya mbere ni uko umuntu aba afite abana gutyo batatu numva batatu ba mbere nta n'umwe udafite se kandi base barahari ntabwo bapfuye baranatandukanye yes baratandukanye buri mwana afite se n'undi se n'undi se numva ko nagendaga mpura n'umuntu akambwira ati nagukunze niko yitaga nterinda kandi bikaba birarangiye
urukundo rwanjye nawe rukaba rurangiriye kuri iyo nda. Noneho igikomere cya mbere kibamo ni ukureba kuba abana banjye baragiye batangira amashuri imburagihe kandi bafite base bagakwiriye kugira gute kubafasha bakiga. Abana tukabaho mu buzima bwo kubwirirwa no kuburara, ugasanga umwana nta mwenda wo kwambara afite. Twanyuze mu buzima bugoye bugoye, uburi kutubona Imana haragasura Imana yashyizeho ntabwo ariko byari bimeze. Hari umusonga bivuze ngo Imana yagabanyije, kuko twanyuze mu buzima bugoye bugoye, tukamara nk'iminsi itatu tutarya n'abana. Urumva kuko nari narakomeje noneho inzira y'agakiza, navuga tuko byasa kose ntitwabwirirwa twaburara, nzaguma kuri uyu mugabo witwa Yesu, wenda kamagume ndebe ko nzahabonera amahoro. Uko bivuze ngo igikomere cya mbere uzi kubona umwana akubaza ati mama turacana mutari bucane, kandi papa we hari afite amafaranga yicaye mu kabari ari bunywera ibihumbi 300 ijoro rimwe, wabuze n'umuntu waguha ibihumbi 500 basi 500 nibiveho, anakubwira ati nguhaye 2 mu birarira ijoro rimwe. Uraburaye kandi uzi ko umuntu ari mu kabari ari bunywere 300 ijoro rimwe. Icyo ni igikomere cya mbere. Icya kabiri, kubona umwana atajya kwiga ngo agire kwiga ku gihe nk'abandi, kandi afite umubyeyi wakamufashije kandi ufite ubushobozi wakamufashije akiga. Uko ngiye kubera ko ntabufite nkatuza ndavuga reka nsenge ntegereze Imana, ko byasa kose ifite igisubizo, ifite inzira izabinyuzamo, ifite uko izabigenza. Bivuze ngo rero ibyo byose iyo ngenzuye nkavuga se ku mugabo wa mbere twabyaranye ibyo bikomere nagiye ngira, nari mubi kugira ngo nkure n'ubuzima bumeze gutya, nyure mu mashuri yose ameze kuriya kugira ngo mbyare umwana mwifashe kugezana n'isaha, nta wambwira nta namuzi umwana ntabwo ajya kubaza ise kugeza ubu. Umva mu bikomere bya mbere mfite icyo ngicyo kirimo. Urumva yigeze kumubona afite imyaka 3, umwana ufite imyaka 3 ntabwo abaza umubyeyi, wagize imyaka 10 n'inga hatazize. Hahandi ajya nanyaka telefone, nimero ze ndazifite wa muntu, ajya nyaka telefone akambwira ati njye ntabwo nigeze muhisha ko ari se, namubwiye ati dore izi nimero ni za papa wawe, nashyiramo no kuri WhatsApp, akaba n'igihe nsanze kuri profile yashyizeho ifoto ye n'ifoto ko ntagaze umuntu. Ibyo rero ni ibikomere, amwereka ati dore nguyu isura ya papa wawe. Kose umwana umusobanurira ngo iki? Umwana ese ubwo wamusobanurira ngo iki? Ni umusobanurira uburyo wamubyaye, ese wamubwira ngo nashakanye na papa wawe turatandukana kandi mutarashakanye, noneho akaba ubwo ambwiye ati wambabariye ukamumpamagarira tukavugana, akaba igihe mumuhamagaye najya yanga kunyitaba, akamubwira ati papa ati ndagukunda ndagukumbuye ati kuko wazambabariye tukabonana, ati nkakureba ati ariko se wowe nta nubwo ushaka kundeba. Icyo ni igikomere cya mbere, kumva umwana wabyaye uke nubwo wenda wowe waramubyaye mu nzira itari nziza, ariko abana ntabwo bakwiriye kubirenganiramo. Sibyo, abana ntabwo bakwiriye kubirenganiramo, ayo ni amakosa yacu twebwe ababyeyi, ariko abana ntabwo bagakwiriye kunyura muri ayo makosa ameze gutyo. Abaye ari umuntu ufite umutima wenda yakurikirana umwana ngiye akanyihorera, ngiye nta kintu mba mubaza, ariko agatekereza akavuga ati umwana wanjye yige nubwo yamurihirira ishuri gusa, icyo cyonyine kirahagije. Ababaye umubyeyi mwiza abakoze inshingano zikomeye cyane. Rero ibyo ni ibikomere kubazwa jyewe, nkabazwa ko ndi buhahira umwana, nkabazwa ko ndi bwishyura inzu, sibyo, nkabazwa ishuri, akambwira ati urukweto rwacitse, sibyo, ni ibintu bikomeye cyane, ni ibikomeye. Mbese iyo ugeze muri iyo ka yuko byanze kereza ukumva wabaye nk'umusazi, ukumva wacanganyukiwe mu mutwe, urumva wabona ikintu gikenewe kandi koko gikenewe, wabona byanze ukumva washyushye, ukumva wenda no gusara nibwo witekerezaho cyane, kwibuka inzira zose wanyuzemo, kwibuka ukuntu wagiye ubyara, noneho ukumva wabaye toroma mu mutwe, ukumva haraburaho gato kugira ngo wirukanke wenda utore amashashi. Ni hahandi hari igihe njya numva bimbayeho nka gutyo, nkahita ndeba nk'umuntu nkamubwira wenda tukaganira akamfasha,
Iyo mbonye umuntu nka gutyo tukaganira hari ukuntu agenda mfasha ngatuzamo gake nkumva ubwenge busubiye hehe ku murongo. Bivuze ngo rero ni ibikomere bikomeye cyane n'abana banjye ubwabo baguha ubuhamya bw'ubuzima twanyuzemo. Iyo umushyitsi aje mu rugo wenda tukaganira bikajya kure twese turi muri salo, nibwo bamubwira tuzi ukuntu twabwirirwaga tukanaburara, bakaguha ubuhamya muri make, bakakubwira ukuntu iyo baryaga babaga babonye ubugarisha, mbese uhageze wagusetsa ugatembagara. Bivuze ngo ibyo n'ibikomere bikomeye. Iyo ntekereje nkabona umwana wanjye yiga mu wa gatanu primaire kandi yagakwiriye wenda kuba ari nko mu wa kabiri secondaire cyangwa mu wa gatatu, ariko kuko ibyo ni ibikomere nabyo, kuko nta bushobozi nagiye ngira bwo kuba namutangiriza igihe ngo ajye mu ishuri kubera ubwo buzima twari turimo. Iyo mpamvu ari mu wa gatanu primaire. Atuane ukiri muri bura buzima bwo ku muhanda bw'uburaya zirangeso, mbere yuko uza kugana agakiza, wenda umuntu yakwibaza uti na umuntu ujya ubura ibikomere agirira cyangwa uguhohoterwa ahura nako muri biriya bintu, cyane yuko abenshi nuko tubizi yuko bitajya bibura, wowe hari ibyo wigeze uhura nabyo? Ubundi iyo ukora umwuga w'uburaya ibintu uhura nabyo ni byinshi cyane. Wenda uze no kugira inama cyane n'abantu bumva cyangwa bagishukwa nko muri ubwo buryo n'ababirimo. Iyo ngiriye umugisha n'undi ntago nyansoza, iyo ngiriye umugisha wo kugera kuri kamera ntago nyansoza n'abagiriye inama, kuko ubu ngubu iyo mbikomeza na n'ubwo mba nyiriho njyewe wumva narapfuye, kuko nagiye mpuriramo na byinshi. Hari igihe urana n'umugabo ntakwishyura akanagukubita, akagukubita mu gitondo ugiye gutaha, wamwishyuza utunyishyura akagukubita akavuga atahubwo nanakwica nsohoka hano utahe. Ariko nko ku munsi ubwo waryamanaga n'abagabo bangana gute? Ni benshi. Hari igihe twaranaga na batanu, byaterwaga n'abakiriya babonetse muri make. Rege iyo uri muri buriya buzima nagaba ari wowe uri gukora muri make, hari abadayimoni benshi baba bari kugukoresha, kuko ibintu ukora iyo uri muri buriya buzima ubu ngubu wakijwe bakubwiye ngo bikore nabyo washobora, kuko wumva muri abantu babiri, wumva muri abantu babiri batandukanye, wumva wa wundi wa mbere atandukanye n'uwa kabiri, kuko wumva n'imikorere imitekerereze kumva ntago ari bimwe. Bivuze ngo rero umuntu wa mbere ntago ari we wa kabiri uyu nguyu mubona, kuko icyo gihe nari mfite abadayimoni benshi bankoresha. Niyo wandebaga gusura umugore ukavuga ngo dore ukuntu yambaye naragukubitaga, kubera ibyo byose byabaga binkoreramo. Mva abagabo bose bari kuzangira ngo twari kurarana, kubera ntekereza ko ari abadayimoni benshi. Ariko ndashimira Imana yankuye aho hantu hari hakomeye, nta n'umuntu wari uzi ko navayo, kuko nimba narajyaga mu cyari iwacu ugiye nkicara imbere ya papa wanjye, papa wanjye ntabwo yigeze anywa itabi, ariko naricaraga nkashyira akaguru ku kandi nkacana isigara nka imbere ye andeba, mbese ntabwo nari nkigira ubwoba, nta kintu natinyaga, nta n'umuntu natinyaga. Bivuze ngo rero urumva ko byari bigeze ahantu hagize guteha hakomeye. Njye ndabyibuka rimwe hari igihe nasohotse ndi ku Gisenyi, ndasohoka njya ahantu ku kabyiniro, umuhungu arambwira ngo ninze ngo dutahane, turatambika tukigera ku muhanda ahita ntera kaci. Ubwo ni umunigo? Yego. Ku muhanda antera kaci, aransopa ibintu byose mfite arabinyambura. Ni nambaye isheneti n'amaherena, icyo gihe nambaraga ibintu bihenze nyine nawe urabyumva. Kubera umwuga amafaranga ukoreye nta n'ikintu akumarira, uyaguramo ibintu bidafite umumaro, nta kintu na kimwe. Kuramo sheni nta n'ubwo bari abo ku muhanda batera kaci bafungura, akoraho gutya kakizana. Nambaye agakanzu k'agasengeri hariho agakote, arambwira ati vanamo wandayawe nako gakote, nakakankuramo byose ibintu byose arabinyambura. Arangije arambwira ati ngiye no kugufata ku ngufu. Mbona umumotari ahise nurira moto ampanuraho ku Gisenyi, nta mikino ihaba, atangira kumfata ku ngufu ku muhanda, kandi aho muba muri nta puridasi, mbese ubwo aba yayizanye umurara kuvugishwa. Bivuze ngo rero muri uriya mwuga
uhuriramo n'ibintu byinshi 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 nakabaye nshingi inzira nanyuzemo nakabaye ndwaye na sida cyangwa narapfuye ariko ndashimira Imana ko navuyeyo ndi muzima yego hari ubirimo ubu ngubu ariko kubivamo bikagorana wowe wabifashishwemo n'iki kugira ngo ureke uramwuga ubivemo rero nikintu Imana iba yagambiriye hari ko muntu ko nabivuga ko ndabyibuka ngiyewe njya kubivamo ntangira gukizwa bikongera bikanga ngiye mu pasteri bamwita Damaseni abibugandi niwe Imana yantumyeho araza arampanu aza kumpanura ariko sinabyemeraga ntago nemeraga abahanuzi ntago nubwo nemeraga ko babaho arambwira ati mvuka Imana nako nabanje kubyanga ndavuga ati mushaka mbyumva kereka nungurira urumogi ntago ibintu by'abarokore sinajyaga mbyumva ngewe aratahananga kubyumva Imana imubuza amahoro agaruka bwa kabiri anguri urumogi nicyara ndarukora ndarunywa akajya bivuga umvuka Imana yambwiye ngo uzaba umuvuga butumwa ukomeye nkabona yasaze urumva sinigeze nsoma bibiliya sinari nanayizi no gusoma ni gake nagarukiye mu wa gatanu primaire umva ko ibintu ari kuvuga nkamubwira ati ngaho rindagira vuba vuba ugende umve imbere Imana yambwiye ngo uzaba umuhanuzi ukomeye Imana yambwiye ngo uzaba umuvuga butumwa ukomeye uhanurira u Rwanda n'amahanga ndavuga ati birakomeye atore ko nkumva nyine kare byandi by'abateka mutwe aho gati ngaho uteke vuba ugende urumva rero iryo sezerano ry'Imana niyo ryagiye rinkurikirana kuko Imana yari yabivuze ko nzayikorera nkaba umukozi wayo rero urumva nibyo byagiye binyura muri uwo mugambi nkagwa nkawugarukamo iryo ryonyine ntekereza ko ari ryo ryanzanye ringeza ku mugambi w'Imana icyo yari igambiriye kuko mpamvu mvuga ngo ni umugambi w'Imana nkuko natangiye gukizwa neza mbyinjiyemo ntangira kuzura Mwuka Wera ntangira kuba umuhanuzi ntangira kubwiriza ntari mbizi buriya bivuze ngo rero ni umugambi w'Imana ariko kandi hatabaye n'umugambi w'Imana ikintu cyose umuntu yatekereje yashyizemo imbaraga kureka arakireka yego atone ubu ngubu rwahoze turi kuvuga duti ufite abana batatu batanu gusa utubwira yuko batatu bafite basi nyine wakuye muri uwo mwuga umuntu yate yibaza uti ubu ngubu none waje kuba wakubaka nyine muri icyo gihe ndi ku Gisenyi nabaye mu mansuzi nibwo nahuye n'umugabo aranereta mvuye kuri stage kubyina abwira manager w'umukabari ati mpamagarira umukobwa aze hano ndaza arambwira ati ndashaka ko turara ati ntibaguha icyo kunywa barakimwe no gushyiraho icyo kurya bakiraho ati ndashaka ko turarana ndamubwira urayafite ati ngena muntu tujye turarana adafite amafaranga nuko rero turarana aranyishyura bukeye aragaruka ngo nagukunze ndamubwira ngiye nta rukundo ngira muri njye ntago niyumvagamo urukundo urumva nari narabyaye abana batatu nta muntu umugabo nigeze mbona umva none narakuyeho bya bindi baza bambeshya urukundo bagabo banteye inda nari narakuyeho numvaga ko nta santima z'umugabo mfite urumva icyo numvaga mfite nuko tuzajya duhura mpa amafaranga ariko kuvuga ngo turahuye tubane niyumvagamo nyine ko abagabo ari abagome icyo numvaga numvaga ko ari abana babi gusa kubera ibyo byose nagiye ngira gute mpura nabyo mbyara umwana wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu nkaburamo n'umugabo muri batatu wamfasha noneho urumva byari bindi mu mutwe yuko abagabo ari babi atari abana beza kambwira ngo nagukunze mubwira nta rukundo ngira tuzajya duhuzwe nuko unkeneye unyishyure ngo uhereze ibyo ukeneye ugende byo kumbwira ngo urankunda ngiye nta rukundo mfite akaza akanyishyura akagenda gahoro gahoro agenda aze noneho agahaha umuceri kagura amakara kagura utuntu tudahari twose ntangira kubona turi mu rugo noneho gake gake urumva ibintu byose uko agenda bihaha amaze kubishyira mu nzara arambwira ati se ko wajyaga kubyina urumva nyine nawe yahise ashyiramo ifuhe kuko iyo najyaga kubyina abagabo baranteretaga noneho gandi kuri stage abagabo baranteretaga bangurira amayoga abashaka kundarana babaga ari benshi yego urumva nyine nawe bashyizemo ifuhe arambwira ati ko nguhahira noneho ibintu biba biri mu nzu
ntago wareka kujya kubyina kandi koko munyu ariko abimbwiye numva simbyakiriye ariko munyuma ndatekereza nawe se koko najyaga kubyina kugira ngo banyishyure mbona yo kwishyura inzu mbone nayo guhaha ibyo kurya none kumugana aba yabihashye wareka kurara ngenda ijoro nanjye nkajya ndyama naho nahereye rero ndari nkaryama bugacya nkabona araje urumva nk'umuntu wahashye bintu byose wishyuye n'inzu none nago yaza ngo umwishyuze nuko byatangiye gake gahoro gahoro ari kaza neza urumva yaje neza nk'umuntu ugaragaza ibikorwa ugaragaza urukundo ariko nyine nkumva ntago biranzamo nuko byatangiye rero birangira tubanye gutyo mu bintu by'imikino abanteye inda y'umwana wa kane nawe ni umuhungu afite imyaka 8 turabana akazi yari afite kaba karahagaze twinjira mu buzima bw'ishuri bwo kubwirirwa kuburara ku Gisenyi kwishyura inzu biratunanira tuzi Kigali kwishyura inzu Kigali biratunanira tujya mu cyari wacu twinjira mu buzima bwoye dutangira guhinga kugira gute mbese tuba muri ubwo buzima turabana tumaranye iyo myaka tubyarana n'undi mwana wa gatanu umukobwa afite imyaka 2 okay nuko twabanye rero n'uwo mugabo niwe wa mbere nashatse sinigeze nshaka umugabo ni nawe muri kumwe hari ukuntu ukomoje uvuga uti ati atangira za meze nk'umwana mwiza byaje guhinduka nawabona uko abivuga birakomeye kuko naje gusanga ari amashuri akomeye akomeye cyane ubwo winjiye mu rushako ninjiye mu ishuri rikomeye ariko hamwe no gusenga buri iyo wegereye Imana neza ukumva uyishaka kuko yaravuze ngo abayishakana umwete bazayibona uko byasa kose rero ndihangana nkakomeza yego bura buzima wahozemo bwakwigishije iki bura buzima burakomeye muvandi bura buzima bwanyigishije ni amashuri menshi uzi ko byatumye mfunguka mu mutwe ubu ngubu nago wangisha inama ngo mbure igitekerezo ibitekerezo byose mba mbifite urumva kubera iki kuko nanyuze mu buzima bugoye kandi bukomeye iyo sanze abantu baburana ndabakiza ukagira ngo ndi umwavoka kubera iki kubera nyine ibyo byose uba waranyuzemo bigenda bigufungura mu bwonko kubera ibikomeye byinshi ugenda ufunguka hahandi wumva ibintu byose ubifite muri wowe bivuze ngo byanyigishije kubaho neza binyigisha no kubaho nabi bivuze ngo ubuzima bwose ngezemo jyewe kubera ko byose nabinyuzemo ndabwakira kubera byose nabiciyemo byagiye binyigisha nyine ubuzima nkwiriye kugira gute kubamo uyu munsi wongize umugisha hakagira igihinduka ndanezerwa nkavuga ati Imana ishimwe ko hari ikikoze ako bivuze ngo nimba cyagiye cyanjye kirangiye nkongera nkasubiraho inyuma nabwo ndiyakira kuko nsanzwe ngize gute kuko nasanze ibyo nirutsemo nta mumaro bifite iyo biba bifite umumaro nakabaye ayo mazu meza nari nkurikiye narayabonye ndacyakodesha nakabaye ayo mamodoka sibyo naragize gute narayabonye ariko iby'isi ni ubusa yobu niko yavuze iby'isi ni ubusa ni iyihe inama uza kugera wa mukobwa cyangwa wa muntu uri muri izo ngeso mbi ariko ushaka nawe kugana inzira y'agakiza akajya kugorwa n'ibintu bimugusha kongera agasubirayo rero akenshi mbagira inama ko muri Yesu niho hari ubuzima kuko urumva ibyo byose niyo numvishe mbaye gutyo nirukanyira ku muntu usenga mugenzi wanjye ubwo nduva nameze neza tugahamagara Imana tugasenga mubwira bimeze gutya bimeze gutya tugasenga kandi nkahava natuje sibyo ariko nkiri mu by'isi ubwo se wari kujya kundaya ukayibwira ngo bimeze gutya bimeze gutya guseka nkavuga tumva iyi nda yataye ubwenge bivuze ngo rero muri Yesu hari amahoro ndatuje kera nari nanutse ngana gutya ariko ho ninjiriye mu gakiza nkakomera kubera gusenga no kugira amahoro yo mu mutima bya bindi byose byambuzaga amahoro w'ubutunzi nkavuga nzagira kuri kiriya gute urumva ibyo byose ndabyirengagiza ndasenga nkavuga nkwiriye gukora nabonye icyo gukora ndakora
nakibuze nabwo ndatuza ngategereza Imana. Inama nagira mugenzi wanjye namubwira ngo nava ahantu ari kuko si heza. Uko mfite abo twagendanye bapfuye babiri, uwo w'umugoyi natangiye mvuga yarapfuye yishwe n'umugabo bararanye, sibyo? Undi wa kabiri twari inshuti yo magara ya kadasohoka, ngira ngo ni nawe wandereye umwana wa gatatu ko gakobwa, nago yari yarigeza byara, yakundaga abana mu buryo butabaho. Niwe warezi wanjye, ni wamubyiniriye, niryo nako kazina tumwita ngo ni Madede. Nari so ngo bamwe umugoyi bamwishe bigenze bite nyine? Umva yarazi kwiba cyane, ngiye nubwo nakoze uburaya nako kwiba nari mbizi, byarananiye nabigeragejeho rimwe birananira. Iyo nsanga umwuga wo ntagari uwanjye, ariko yari afite umwuga witwa kwiba. Yaribaga nimba ari umwuga nimba ari n'ingeso simbizi, nuko mbivuze muri ubwo buryo, yaribaga ku rwego rurenze. Niyo yararanaga n'umugabo kumwe ngo umugabo abasinziriye mu gitondo, bwaracyaga agakenyera igitenge mu rukerera nka saa kumi, agafata amateremusi yasanze aho mu nzu, ibintu byose yahasanze agapakira, yahura n'abantu ku muhanda abanyerondo akavuga ati ndagemuye kwa muganga, ibintu byose akabitwara, yaragusopaga ntagire n'igicara gusigira. Ubwo rero naratekeje ndavuga ati wasanga ari abantu yagiye agira gute, yiba ahemukira ari bo nabo bamuhemukiye. Ndabyibuka ku murenge wa Gitega, leta yarahageze, ubuyobozi bwarahageze, umva yapfuye ari mu nzu, abayobozi nibo baje kumukura mu nzu. Hari umugabo amwishe? Yego. Nuko rero iyo ntekereje kuri uwo mugenzi wanjye wapfuye, ngatekereza kuri uwo wandereye umwana wapfuye, we nari maze kujya mu gakiza narakomeye, Imana irambwira ngo umuhamagare umubwire ngo natava mu byarimo agiye gupfa nk'imbwa. Nari ndi gusenga, irambwira ati kandi nturaruta muhamagaye, ngira ubwoba ndavuga ati wasanga ari burarapfuye kandi ari muhamagaye. Ndamuhamagara, bamwitaga Christine, yari inshuti yanjye naramukundaga. Ndamubwira ati Imana yambwiye ngo va muri ubwo burayi urimo utarapfa, kuko bagiye kugutera ibyuma bakwica. Imana yambwiye ngo uzapfa nk'imbwa nuguma muri ubwo buzima urimo, ariko nubivamo irakongerera imyaka yo kubaho kandi hari kizakora ku buzima bwawe. Ndabimubwira, ndatekereza, yaraje dusengana icyumweru, yabonye ubuzima tubamo, aravuga ati shaho kugira ngo mbeho gutya, byarorera. Nongera asubira mu buraya ati reba ubuzima mubayemo ni bubi kandi musenga, ati ntago nabishobora ibi. Arongera asubira mu buraya, yamaze nk'amezi atanu, babarampamagaye barambwira ngo yapfuye. Njyayo polisi niyo yakinguye, urumva nawe yaguye mu nzu, bamuteye ibyuma n'ubundi kuko n'Imana yari yabivuze. Bamuteye ibyuma ku kabari, kuko umurambo we twagiye kuwufata dusanga ufite ibyuma umunani, barabiteraga nyine bakabikura, murumva bapfuye gutyo. Rero nagira inama umuntu uri kubikora yuko atari byiza, ni urupfu, harimo urupfu. Ngenzi mu wanzanye, uwanzanye n'ubarinda gupfa pe, ariho we ako n'ubundi ariho atariho, kuko arahagararaho ukabona umuyaguro muhuha. Kubera iki? Kubera sida, arinda gupfa kandi nawe apfuye atabyaye, urumva. Mu gihe cyashize arya tugeze guhura, arambwira ngo mbwira umumama twe tujyanye ku musozi gusenga, ndamubwira ati doruriya niwe wanzanye Kigali, niwe wanyigishije uburaya, wenda mwajyaga mubyumva ko mukagira ngo ni blague. Baramubwiye ngo wandayawe narakuzanye urabyara, none njye ntago nigeze mbyara, ngiye gupfa. None utangiye kuvuga ngo nakuzanye mu bintu by'umugisha wabigiriyemo umugisha, ndavuga nabigiriyemo umugisha, ubwo nabibyariyemo abana mu nzira zikomeye, ariko byatumye menya gukizwa, nakira Yesu nk'umwami n'umukiza, tigenda bishimira Imana. Rero nagira inama umuntu birimo ngo abivemo, kuko ntago ari byiza utanabiguyemo, ni ingeso mbi. N'ubu kintu mba nsengera, mba nsenga kugira ngo abana banjye batazanyura muri izo nzira nk'izo nanyuzemo, kuko turabizi ko karande zigenda zidukurikira, ugasanga ubuzima buri kugenda bwisubiramo. Ibyo ababyeyi bawe banyuzemo, nawe bakubyaye, nibyo uhagazemo, bivuze ngo rero nabwira umuntu uri kubikora ngo ntago ari byiza, nahunge hakiri kare atarapfa. Yego. Ubu ngubu noneho uri gukora iki?
mu buryo bwo gushakisha muryo bwo gushakisha birumvikana uburyo bwo gushakisha ngo nkoreranye bugogo mu nkunda amahoro ncuruza utamirone yego bajye bwa barkumva bajye banyaruka baze baguhahire baze babaza Antoinette ubwo wanabahereza nimero yawe none ho nuwakwifuza kuba yagufasha mu wundi buryo yumvise ubuhamya nawe abe yagufasha waze babwira nta kibazo yego nta kibazo yese abamera umugisha ntabwo njya ntanga nimero ntarasuhuza abantu bankurikira yego hari benshi banzi hari benshi bagiye bankoreraho umugisha kuba ndi gucuruziza watermelon n'ukubira abantu nagize urumva ubuzima nabayemo bwari bukomeye nibwo nari ndi kuvuga natangiye bikomeye imana ikorera mu bantu imana ikorera abakoresha n'ubundi wagira bakuvugishe yagiye bakoresha umva imana ibaho umugisha niyo nsenze ntago njya mbibagirwa yagiye bakoresha mu bushobozi bw'umuntu afite imana yamuhaye bituma nicaye aho nyabugogo ndi gucuruziza watermelon nanjye ndazicuruza nkabonaho bingahe byo kugaburira abana urumva bakoze umurimo ukomeye Yesu abaho umugisha arongera abakoresha bwa buryo nari nabuze bwo kuva mu rugo kugira ngo umwana ajye ku ishuri cyangwa umwana arye byanyuze muri bo Yesu abampera umugisha ndabakunda cyane rero nimero ni 078 40 40 nanone 2 3 5 amazina ye nababwiye na Antoinette sindi kubwabo Yesu abampera umugisha ariko nababwira ngo nimugume kuri Yesu abantu bamuriho abantu bamumenye mumugumeho kuko Yesu niwe buhungiro ngenda nkunda Yesu buriya mu magambo yose nkunda kuvuga nkunda kumuvuga cyane kuko nagiye mbona hari ibintu akora abantu batabasha gukora hari igihe najyaga nisunga nk'imiryango bavuga turiya sinamuguza 10,000 nkakora ariko nasenga ikambwira ngo njye uwiteka ni njye ufite inzira ninjye uzagutabara kandi nzagutabara mu nzira utazi noneho bigeze aho ubuzima bunaniye nshaka kuragiza abana mu cyaro ngo bajye kuba mu cyaro ngiye gusenga irambwira ngo njye uwiteka mvuko mvuze ikoresha umumama ntazi abana banze mu cyaro ariko umumama arambwira urimo umwuka w'Imana Imana imuha umugisha arambwira tumva ko Imana imbwiye Imana irambwiye ngo ntugire umwana n'umwurereshe Imana imbwiye ko iza gutungira muri uyu mujyi wa Kigali n'abana bawe niyo izagutunga rero bivuze ngo Imana irantunze inyura muri abo bayo sibyo igakora nagiye nyibona rero umva nyuze kure ntabaye binyuze kure binyura mu bantu ntazi iracyakora humurera cyakore cyagutabara binyura mu bantu ntazi kandi dufite abavandimwe batabasha kumenya nga kuvuga ati ko abayeho nabo wa muhana 5 byo kugira ijoro rero bivuze ngo Imana ibaho umugisha koko iyavuganye nanjye niyo kwizerwa iyo nabonye inyura mu nzira ya kure ntazi ntatekerezaga numva ndacyayifitiye icyizere kandi gikomeye yego atone reka dusoze niyo mpamvu tunakora bino bigana no kugira ngo duhugure twigishe dukangurire nawe umuntu wari ufite ibyo bitekerezo byo kuba yajya muri zirangiso yuko nta keza kawo ntibyishe umuntu ahura nabyo bibi kandi hari uburyo bundi Imana ikora nayo kugira ngo irokore umuntu wayo wenda si kuvuga kuri abo bakobwa kuri iyo myuga ahubwo n'abagabo n'abakora ibyo umve yuko bari guhemukira abandi nubwo atabibona ariko hari abo muhemukira atone dusoza turagira ngo none turagize Imana kuko ndabona amasaha yagiye bwatangiye kwira yego kadusenga Imana dusoza Imana data wa twese Imana igira ikirema Imana igikomeza Imana ishoboye byose Imana izikurinda Imana ifite ubutware n'ubushobozi Imana yihagije sina ryawe nirihabwe icyubahiro Erega uri mu ruhande rwacu mubisha ntaho yava turagushimiye wagiye ubana natwe wagiye uturengera twakabaye kuba tutakiriho twakabaye kuba twarapfuye twaribagiranye ariko turagushimiye ineza yawe ko yabaye kuri twe turagushimiye uburinzi bwawe ko bwabaye kuri twe izina ryawe nirishirwe hejuru kuba turyama tugakanguka turi amahoro nuko witwa Imana ishoboye turagushimiye kubw'agakiza waduhaye ku buntu
izina ryawe nirishyirwe hejuru ngaho bana natwe ugomeze udushyigikire twambika imbaraga muri iyi misigo y'abagenzi misi ruhije udukomeze duhe kuguma kuri wowe uduhe kukunambaho Kristo wera ko witwa Imana ishoboye nsabiye umugisha rero muri wese ukurikiye iki kiganiro muntu uzakireba reka azagira umugisha wari urwaye reka azakire mu izina rya Yesu ufite ibibazo bitandukanye uzagikurikira reka ibyo bizakurweho kubera ko duhamagaye imbaraga z'Imana zikora imirimo n'ibitangaza imbaraga z'Imana zihindura amateka imbaraga z'Imana zihagurutse ibimuga bikagenda imbaraga z'Imana zisura izo nizo duhamagaye mu isi narya Yesu sabiye umugisha nyiringabo mu izina rifite imbaraga n'ubutware icano nyisabiye umugisha mu izina rya Yesu rekubagure Kristo rekubahe gutera imbere mu izina rya Yesu nyiringabo Imana mugambi bafite mwiza nyiringabo bashyigikire mu izina rifite imbaraga n'ubutware bagure kugira ngo hagire abantu benshi bahindukira ahantu ndetse tuzagushima urakoze urakarama kuri Imana rero yo kwizerwa no kwiringirwa turagushimiye ko wabanye natwe ukaturinda kandi n'ubukabo kiturinze cyubahiro n'icyawe ngaho dushyigikire muri byose kandi udukomeze Kristo ndagushimiye ko wabanye natwe kandi ukabukiri kumwe natwe ngaho tanga umugisha mu bana bacu mu izina rifite imbaraga tanga umugisha mu gihugu nebone tayasire tano grere haleluya kora imirimo n'ibitangaza hindura ibyanze guhinduka era kuri Imana igi bihindura urakoze urakarama rero ko watwumvishe kandi uri Imana inyuranya amaboko Imana ihindura amateka gahinduka Imana yageze kwa bidodomu gahindura amateka uko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri ko niko wageze ku kidendezi Betesida urangije uhagurutse ikimuga gihamaze imyaka 38 ko wari uri kera n'uyu munsi ni kuri ntabwo ujya uhinduka ko wakoraga kera n'uyu munsi ni kugikora reka abantu bose baguhanze amaso Kristo ugira icyo urema ku buzima bwabo bafite ibibazo Kristo bibakuremo kuko ushoboye byose turagushimiye ko watwumvishe rero kandi wabanye natwe muri iki kiganiro kandi uzakora imirimo n'ibitangaza bakukumva bazumva bagomba gukizwa bazakizwa mu izina rya Yesu Kristo iki kiganiro reka nyiringabo bazagikurikira benshi bazakomere bazagikurikira benshi bazahinduke bari mu byo bari gukora ibyo nakoraga Kristo nk'ibyo nakoraga reka bacyumvishe bazafata umwanzuro wo gukizwa bahinduke Kristo tuzagushima urakoze rero n'ugabanye umubare w'abarimbuka wongera umubare w'abakizwa kuko bishoboye ngaho bana natwe ukomeze gukorana natwe imirimo n'ibitangaza ni mu izina rya Yesu.